Yesu ashimwe cyane. Bene data bakundwa, mwami wacu Yesu Kristo, shalom shalom. Ya ndashimira Imana ko yongeye guca inzira kugira ngo dukomeze iyi nyigisho tumazemo iminsi, ubwiru bw'ubumana. Murambabarira, yaratinze cyane, ntago natekerezaga ko tuzayimaramo igihe kingana gutya, ariko ndimo ndasenga Imana kugira ngo impe ubwenge bwo kumenya kugabanya ibintu byinshi ndimo, mbashe kugira bimwe nikonsantraho, mbashe kuba aho Imana inshaka koko, kandi nagira n'umumaro apana kubera mu bintu byinshi icyarimwe, kuko bituma byose nta na kimwe gikoreka neza. Rero mumfashe gusenga kugira ngo Imana iba ari inyobora, umwuka w'Imana anyobore aho nkwiye kuba mpave, aho ntakwiye kuba mpave, uko umwuka w'Imana azanyobora ku bw'inyungu z'ubwami bw'Imana. Munyemerere rero mbere yuko dutangira dusenga Imana kugira ngo ibane natwe muri aka kanya. Data, mu izina rya Kristo Yesu Umwami wacu, turagushimye kutwemereye nanone kugira ngo dusubukurire aho twari tugeze. Uwiteka, nta kindi dushaka uretse kukumenya, ndetse tukakumenya neza mu buryo butuma tugutegereza uko ukwiye gutegerezwa, Mwami wanjye, mu buryo butuma twebwe nk'umugeni wa Kristo tubabera, kandi tumenya mu by'ukuri uko dukwiye kwitwara nk'abategereje umukwe wacu. Nuko Mwami wanjye, ndasengera aka kanya gashyashya tugiye kubamo, Mwami, twungurana ibitekerezo dusenga, kandi twiga iri jambo ryawe, Uwiteka, kugira ngo uba ari wowe utwigisha, uba ari wowe utuyobora, uba ari wowe uvugana n'imitima yacu. Uwiteka Mwami wanjye, buri muntu wese akumve kandi agusobanukirwe binyuze mu ijambo. Ijambo ryawe rero rirambwira, Mwami, ngo twikoreranire imitwaro. Nyemerera tutarafata aka kanya ko gusangirira ku meza yawe, Mwami wanjye. Nsengere buri muntu wese waba unanijwe mu mutima n'impamvu iyo ari yo yose, Mwami, yaba impamvu yo mu bugingo, ibyaha bimuruhije, intambara zo mu murimo, intambara z'umuhamagaro, ndakwinginga Mwami wanjye, kugira ngo nk'uko woherereje Mwami Yesu marayika ubwo yari Getsemani, akamukoraho akamukomeza, kugira ngo abashe gusohoza umuhamagaro we aba ari gukora kuri buri muntu wese unaniriwe mu muhamagaro, unaniriwe mu murimo. Mwami, umuntu uruhijwe n'ikintu icyo ari cyo cyose ariko giturutse mu by'ubugingo, mu izina rya Yesu umukoreho, umukomeze, umwambike izindi mbaraga. Birashoboka ko mwene data yaba aruhijwe n'umubiri, uburwayi bumumereye nabi, ariko Mwami wanjye, twakubonye urambura ikiganza abarwayi barakira. Niyo mpamvu nguhamagaye mu buzima bwa buri muntu unanijwe n'umubiri, Mwami, rambura ikiganza cyawe bundi bushya. Mwami Imana, koraho buri muntu ari kubabara, kora ku buribwe bwa buri muntu, kora ku mubabaro wa buri muntu mu izina rya Yesu Kristo, maze Mwami Imana, indwara ziri mu mibiri yacu zihunge, buri muntu wese urwaye ikintu kimwe cyangwa ikindi umwiyereke. Mana Data, abaruhijwe n'intimba zo mu mitima, ni ukuri intimba zacu nizo wishyizeho. Ndasenga kugira ngo wurure imitima, Mwami wanjye, abantu bawe bumve baguwe neza, tubashe gushyikira ya mahoro wadusigiye, Mwami. Ukavuga ngo udusigiye amahoro, nyamara ntago yaduhaye nk'uko isi yatanga. Ndakwinginze kugira ngo ayo mahoro akorere mu mitima yacu, ikiyahungabanya cyose Mwami ugihungabanye mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenga kugira ngo haba mu mibanire yacu na bene data, haba mu mibanire yacu, mu miryango yacu, mu ntambara no mu bibazo no mu biki byose duhura nabyo, ntihakagire na kimwe kiba, Mwami, strong enough ku buryo cyanyeganyeza amahoro waduhaye. Ndasengera rero aka kanya k'ijambo tugiye kwinjiramo, ni wowe mwigisha, Mwami wanjye, ndakwinginze kugira ngo uzuga ganire n'ubwoko bwawe, Uwiteka, uzutwigishe, uzutuganirize, Mwami wanjye, umwuka wawe adusobanurire iby'iri jambo, buri muntu wese ave ku rwego rumwe agere ku rundi rwo kukumva no kugusobanukirwa no kukumenya, maze Mwami, ubwo uzaza uzasange tukwiteguye turi mu bakobwa batanu b'abanyabwenge badafite, Mwami Imana, amatabaza gusa, ahubwo bayafitanye n'amavuta mu mperezo zabo. Bana, natwe rero ukomeze utwiyereke, utwihishurire, kuko Mwami utihishuye nta wakumenya, kandi turi kuganira ku magambo akomeye y'ubwiru. Icyubahiro n'ikibi cyawe, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen, amen.
rero tumaze iminsi mu nyigisho ivuga ubwiru bw'ubumana. Twatangiriye mu ijambo twasanze muri Timoteyo wa mbere igice cyawo cya gatatu umurongo wa cumi na gatandatu, aho Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo ni uko ubwiru bw'ubumana burakomeye, ngo Imana kwerekanwa yambaye umubiri ikabonwa n'abamarayika, ngo kandi ikagaragara ko ari umukiranutsi ikabwirizwa mu banyamahanga. Bene data, ubwo bwiru bw'ubumana nibwo bwiru twaje kuganiraho, kandi noneho tubona ko ubwo bwiru bw'ubumana yavugaga Imana yerekanwe yambaye umubiri abisobanura neza ageze mu Bakolosayi ibice byaho bibiri ku murongo wa kabiri n'uwa gatatu, nihasobanura yuko ubwo bwiru nta bundi ni Kristo Yesu. Nta bundi bwiru rero bw'ubumana buhari, nta bundi bwiru bw'Imana buhari, ubwiru bw'Imana ni Kristo Yesu. Niyo mpamvu mu gusoza iyi nyigisho tumazemo iminsi, nifuje noneho ahubwo ko tureba ngo Yesu ninde, kuko nitumenya Yesu tuzaba tumaze kumenya ubwiru bw'Imana bwose, kandi tumaze kubona kubwumva neza uko buri n'uko bungana, n'ubwo ahari ni bugari cyane. Nagerageje rero kunyura mu ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe gukora nibura incamake ivuga ku bwiru bw'Imana no kuvuga ngo kuri Yesu ninde. Bene data, kuko Bibiliya ivuga Yesu gusa kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe, iyo utangiye gushaka ngo Yesu ninde muri Bibiliya, ushobora kwandukura Bibiliya yose, kuko Yesu niwe wanditse muri Bibiliya, niwe ijambo ry'Imana ritwigisha. Ariko nubwo bimeze bityo, nagerageje gukuramo ingingo runaka cyangwa se amapoint runaka yakubwira ngo Yesu ni uyu nguyu, kugira ngo tubashe kumwumva, tubashe abashe kutwihishurira uko ari binyuze mu ijambo ry'Imana. Nabonye rero amapoint menshi cyane menshi, ariko ndagerageza kugenda ntayavugaho byinshi. Icy'ingenzi ni uko ndi bugende mbaha imirongo aho ibyo bintu byanditse, ibyanditswe birimo, kugira ngo ahari nunabikenera uzabibone. Ubusanzwe njya mbaha audio, mwene data akadufasha kwandika ibyanditswe, ariko bitewe n'uko nabonye iyi ngingo cyangwa se iyi nyigisho yo gusobanura ngo Yesu ninde ikeneye ko umuntu azajya yongera akanyuzamo amaso uko abonye uburyo, nahisemo noneho ahubwo kwandika izo point zose, buri yose nkagenda nandika n'icyanditswe cyayo, izo note ndaza kuzibaha. Yesu rero ninde? Point ya mbere nanditse, Yesu ni kamere y'Imana. Twabonye yuko dusoma mu gitabo cy'Abaheburayi igice cya mbere ku murongo wa gatatu, niho twasanze iryo jambo ridusobanurira yuko Yesu ari ishusho ya kamere y'Imana. Mu by'ukuri kamere ni ikintu udashobora kubona, ariko noneho niba ushaka kumenya kamere y'Imana irahari, yambaye umubiri iza mu bantu. Niyo mpamvu Yesu yitwa Immanuel, Imana mu bantu. Iryo zina ryahanuwe na Yesaya, iryo zina turisanga na none mu mafanshiri, ko Yesu Kristo ari Imana mu bantu. Niyo mpamvu icya mbere ni uko Yesu ari kamere y'Imana, icya kabiri Yesu ni icyubahiro cy'Imana cyangwa se ubwiza bw'Imana. Iri jambo mu Gifaransa bakoresheje gloire, ubundi gloire tuzi ko ari nk'icyubahiro, ariko muri Bibiliya y'Ikinyarwanda bakunda gutraduiza bavuga ko ari ubwiza bw'Imana. Aya mapoint abiri ya mbere rero turayasanga mu Baheburayi igice cya mbere umurongo wa gatatu, haravuga ngo uwo kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo, ya gloire de Dieu cyangwa se icyubahiro cy'Imana, n'ishusho ya kamere yayo, ngo kandi akaba ari we uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze, amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, yicara iburyo bwikomeye cyane yo mu ijuru. Iri jambo iburyo bw'Imana ni ryo duherutse kuvugaho, ndumva ryarasobanutse, ariko ahangaha tubonyemo ko Yesu niwe kamere y'Imana. Ibaze nawe uwagukuramo kamere yawe, ese wabaho kamere yawe muri nk'abantu babiri batandukanye? Kamere yawe niyo wowe nyine. Ubundi umuntu wese wavuga ko ari ishusho ya kamere ye, wavuga ko ari umubiri
wambaye ari kamere yambaye umubiri kuko abo turi bo ntago ari indeshyo si igihagararo si inseko ahubwo ni kamere yacu ibisigaye byose ni ibyo kamere yambaye rero Yesu niwe kamere y'Imana icya kabiri Yesu niwe bwiza bw'Imana iyo uri musenga ngo reka ubwiza bwawe buze ngo reka icyubahiro cyawe Imana kize nta kindi uba uri muhamagara Kristo Yesu nta kuko Yesu niwe cyubahiro cy'Imana niwe bwiza bw'Imana icya gatatu rero ngiye kuvuga ibindi bitatu kuko turabisanga mu cyanditswe kimwe icya gatatu Yesu niwe bwenge bw'Imana icya kane Yesu niwe mbaraga z'Imana icya gatanu Yesu niwe Kristo turabisanga mu Bakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 24 haravuga ngo ariko kubahamagawe b'Abayuda n'Abagiriki ni Kristo ari we mbaraga z'Imana kandi ni we bwenge bwayo bene data niyo mpamvu nababwiye ko ntajya niyumvisha ukuntu bashobora gusobanura ko Yesu na data batari umuntu umwe kandi ubwe Yesu yarabyivugiye none se ubu ubwenge bw'Imana buri iruhande rwayo yo ikaba yicaye ahandi ku ntebe none se imbaraga z'Imana ntago ziri mu mana nyine none se Kristo w'ubwe wa undi waje kugira ngo ahuze abantu n'Imana bishoboka bite ko twamutandukanya n'Imana Yesu Kristo rero ijambo riratwereka yuko ari we bwenge bw'Imana bivuga ngo ntushobora gutandukanya ubwenge na nyirabwo icya kabiri ni we mbaraga z'Imana ntago watandukanya imbaraga na nyirazo mwene data kandi icya gatatu ni we Kristo ni we mucunguzi wacu ni we Mesiya ni we waduhuje n'Imana kuko we nk'Imana yambaye umubiri aza kutwihishurira arangije atumenera amaraso kuko ijambo rye ryari ryaratubwiye ko hatabayeho kumeneka kw'amaraso ntago habaho kubabarirwa ibyaha nababwiye ko ndi bugende mbyihutamo kuko ni byinshi cyane tugeze kuri point ya gatandatu ngiye kuvuga izindi eshanu nazo turi busange mu cyanditswe kimwe ariko ndagenda nzigarukaho no mu bindi byanditswe icya gatandatu nuko Yesu niwe jambo ry'Imana Haleluya icya kane icya karindwi nuko ari we wahoranye n'Imana umunani niwe mana icyenda niwe muremyi wa byose icumi niwe nyir'ubugingo cumi na rimwe niwe mucyo w'abari mu isi uwo ni Kristo Yesu turi kuvuga niwe jambo niwe wahoranye n'Imana niwe mana niwe muremyi wa byose kandi niwe nyir'ubugingo akaba n'umucyo w'abari mu isi turasoma Yohani igice cya mbere umurongo wa mbere tugeze ku wa kane haravuga ngo mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere ibintu byose niwe wabiremye ni ukuvuga ngo jambo nyine ni ijambo ry'Imana kubera ko mu gifaransa baravuga ngo au commencement était la parole ngo mwitangira hari ijambo ijambo ry'Imana ryahozeho ngo donc jambo uri kuvugwa ahangaha ni ijambo rituruka mu kanwa k'Imana aravuga rero ngo mbere na mbere mbere na mbere ni ukuvuga mbere yuko haba ikiremwa mbere n'uyuko habaho ijuru mbere yuko habaho isi mbese mbere na mbere hari hariho jambo ngo kandi jambo yahoranye n'Imana noneho jambo kandi yari Imana ntago ari Imana yari iri kumwe n'indi mana ahubwo bari kudusobanurira ijambo ry'Imana ryahoze riri mu mana bivuga ko jambo yahoranye n'Imana ntago ari Imana ebyiri zari zituranye ahubwo iyo ageze hasi ntihabisobanura akavuga ngo jambo yari Imana urebe ni inkuru ntago ari intoya jambo niwe mana hanyuma kabiri akavuga ngo uwo yahoranye n'Imana aho ni jambo nanone nk'ijambo ryahoze mu mana ngo yahoranye n'Imana mbere na mbere gatatu ibintu byose niwe wabiremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe bene data ibintu byose byaremwe na jambo kubera ko tuzi yuko Imana irema yaravugaga ngo nihabeho
nihabeho ariko noneho igeze ku muntu bibiliya itwereka ko yafashe igitakira mubumba niba rero imana yararemesheje yesu kristo mu byo yaremesheje ijambo gusa byaba bivuze ko yesu ataremye umuntu ariko ahangaha bibiliya itweretse neza ko mu biriho byose nta na kimwe kitaremwe nawe ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe umwami wacu yesu kristo niwe muremyi wa byose kandi umwami wacu Yesu Kristo niwe mana ikindi ngo muri we harimo ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu Yesu Kristo niwe bugingo hari n'ahandi abisubiramo akavuga ngo nige nzira ukuri n'ubugingo Kristo ubwe niwe bugingo buhoraho ikintu twifuza mu by'ukuri iyo dusenga dusengera abantu ngo bahabwe ubugingo buhoraho dusengera abantu kugira ngo be kuzarimbuka nta bundi bugingo tuba tubasabira burya ni Kristo kuko Kristo ari we bugingo buhoraho tugeze rero ku cya 12 ndi kugerageza kwihuta cyane 12 umwami Yesu niwe ndiho mwibuke igihe Imana yihishuriraga Mose yaramwihishuriye Mose ayibajije izina ryayo iramubwira ngo uzabwira Abisirayeli ngo ndiho yabantumyeho Uwiteka Imana yo mu ijuru yiyitaga ndiho ariko Yesu Kristo ubwo yari arimo aganira n'Abayuda muri Yohani 10:8 ku murongo wa 58 ngo Yesu arababwira ati nukuri nukuri ndababwira yuko Aburahamu ataravuka ndiho abasubiriramo rya zina ndiho mu by'ukuri yagira ngo bumve iryo zina ariko ntibaryumva iyo biba atari ukubabwira izina yari kubabwira ati Aburahamu ataravuka jyewe nahozeho nari mpari ariko yongera kwivuga nka ndiho mbere y'uko Aburahamu abaho Yesu ni ndiho haleluya arongera kandi arabitsindagira muri Yohana nanone 14 umurongo wa 19 aravuga ngo hasigaye umwanya muto abisi ntibabe bakimbona ariko mwebweho muzambona kuko ndiho namwe muzabaho Yesu arongera ababwiye ngo kuko ndiho mu gifaransa bavuze ngo car je suis ngo kuko ndiho namwe muzabaho bisobanuye ngo mu yandi magambo yari kuvuga ngo yari no kubabwira ati kuko nzaba mpari nzaba ndiho nzaba narazutse ariko yagira ngo atsindagire rya zina rye yuko Yesu Kristo ari we ndiho icya 13 Yesu Kristo n'ukuri mu by'ukuri iyo usomye muri Yohana 17 umurongo wa 17 Yesu yari arimo asengera abigishwa arangije avuga ijambo rikomeye aravuga ngo ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri bene data muribuka aho twatangiriye Yesu avugwa nka jambo aho tubwirwa ngo mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana Yesu hano mu gusenga aravuga ngo ubereshe ukuri ngo kandi jambo ryawe ni ryo kuri mwibuke ko jambo nta wundi ni Kristo Yesu arimo kuvuga ngo ubanyereshe jyewe Yesu Kristo ni utweza bene data iyo twezwa na Kristo Yesu kuko niwe jambo ry'Imana ariko rero yongera kwiyerekana nk'ukuri kuko ijambo ry'Imana Imana n'ubundi ni ryo kuri ibi birahamwa n'amagambo dusanga muri Yohana n'ubundi 14 umurongo wa 16 aho yavuze ati Yesu aramubwira ati nige nzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data ntamujyanye Yesu Kristo rero niwe kuri nta kundi kuri kwa kugeza ku mana nta handi hantu twashakira ukuri ntitwagushakira kwa Buddha ntitwagushakira kwa Bahaula ntitwagushakira hari ahantu henshi abantu bashakira ukuri ariko umwami wacu yamaze kutubwira ko ntagaze ukuri ntagaru avuga ukuri gusa ahubwo ubwe niwe kuri haleluya utaramenya Kristo Yesu ukuri ntago kuba kwari bwagere mu buzima bwawe niyo mpamvu hari impaka nahagaritse hari igihe najyaga mburana n'aba Yehova nkagirana impaka n'abisilamu ariko naje gusanga niba umuntu ataramenya ukuri biragoye kuburana nawe kukuri buriya ugirana deba n'umuntu nibura uvuga uti azi ukuri nanjye nzi ukuri ahubwo mukareba ahantu mwahuriza ukuri kwanyu ariko mwembi mukuzi ubundi ngo ababurana ari babiri umwe aba yigiza nkana niko bavuga mu Kinyarwanda ariko impamvu
impamvu ni uko ababurana ari babiri bombi baba bazi ukuri. Ntabwo rero bishoboka ko wagirana deba n'umuntu utemera ukuri. Niba Kristo ari we Mana, waburana ute n'umuntu utemera la divinité de Jésus Christ, utemera ubumana bwa Yesu Kristo? Niba Yesu Kristo ari we Mana, wagirana mpaka ki n'umuntu urwanya umusaraba wa Kristo akakubwira ngo Yesu si Imana, dayeri ntiyapfiriye ku musaraba, dayeri ibi n'ibi, akagushakira impamvu n'impamvu? Yesu Kristo rero niwe kuri. Utaramenya ukuri abakigukeneye, yaravuze ngo muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Ukuri kubatura ni Kristo Yesu gusa, bene data. Ukuri kubatura twakubonye gukura abantu mu byaha, twakubonye gukura abantu mu ngeso mbi, twakubonye kubohora abantu abadayimoni bari baragize imbata. Nta kundi kuri twabonye gukora bene ibyo ngibyo. Ariko kuko izina rya Yesu, Yesu Kristo umwami wacu ari we kuri, izina rye iyo turihagazemo ukuri kuratubatura. Ya, twari tugeze rero ku cya 13:14. Yesu Kristo niwe rembo ry'intama. Irembo bisobanuye yuko niwe wenyine dushobora kwinjiriramo. Twigeze tuvuga tukiri kwiga ku mwuzuro w'agakiza, tuvuga ku kintu kijyanye no gusimbuka inkike cyangwa kwinjirira mu byanzu. Umuntu atanyuze muri Kristo Yesu, atanyuze mu butumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, yanyuze mu bundi butumwa, yego nabwo ni inkuru nziza, buriya gukira indwara ni inkuru nziza, ariko si ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Gutera imbere kuba umukire ni inkuru nziza nta wabyanga, ariko ntago ari ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Ntago inkuru nziza zose ziba ku isi ari ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Hari igihe rero usanga abantu barinjiye batanyuze mu irembo ry'intama, barinjiriye mu zindi nkuru ariko zitari ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Akenshi ubuhamya bw'abantu burubaka burafasha, ni n'inkuru nziza cyane, ariko ubwabwo ntago ari ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Ahangaha niho nkunda kubwira cyane abavuga butumwa bwiza bwa Kristo, mwibuka ubutumwa Kristo yadusigiye muri Matayo 28:8, mugende mu mahanga yose mubabwirize ubutumwa bwiza bw'ubwami, mubigisha kwitondera ibyo nabategetse. Bene data, ntago umwami Yesu yatwigishije kwitondera gukira indwara, ntiyatwigishije kwitondera gutunga cyane, ntiyatwigishije oya yatwigishije gusiga byose tukamukurikira. Iyo rero abantu bakirijwe mu zindi nkuru nziza zitari ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, hari igihe usanga za nkuru zikagenda zikabatwara umutima, bazagera muri ya faze twavuzeho yo gutunganywa rwose, agasanga byo ntago biri muri ya nkuru nziza bamubwiye. Yesu bamubwiye ko agabura, Yesu ko atubura amafi agatubura imigati, noneho akaba ageze ahantu yabuze n'igiceri cyo guhaha agahita yumva Yesu ntawuhari. Kuko bamubwiye Yesu utari we, bamuha ubutumwa buzatuma adashobora kugera mu bwami bw'Imana. Yesu rero niwe rembo ry'intama, kandi ubwe yivuga nk'irembo rifunganye, bene data. Ntago ari ugupfa kuza ngo uwasinze aze yinjiremo ubitekereje, oya, ni irembo rifunganye. Iri rembo rifunganye rero iyo ugiye kuryinjiramo, kubera ko rifunganye kandi umuntu atabasha kuryagura, bisaba kugira imitwaro ushyira hasi, bisaba gukuramo ibikapu, bisaba gutura ibikuremereye, bisaba gushyira hasi kwifuza kubi kugira ngo winjire mu irembo ry'intama. Rero utinjiriye mu irembo ry'intama ugasimbuka ukagwa hari intama, birashoboka rwose, ariko icyo gihe ubutegereje wa munsi Yesu yatubwiye ngo azaza avangura intama mu ihene. Kubera ko abasimbutse inkike bose, abanyuze mu bindi byanzu batanyuze mu irembo ry'intama, ntago bashobora kuba ari intama, ahubwo baba ari bo Yesu yise ihene. Rero yaravuze muri Yohana igice cya 10:7-9 ngo nuko Yesu arongera arababwira ati, nukuri nukuri ndababwira yuko ari irembo ry'intama. Abambanjirije bose bari abajura n'abanyazi, ariko intama ntizabumvise.
intama za Kristo. Hari abandi baje biyita ba Mesiya, hari abandi baje biyita irembo ry'intama. Abo rero Yesu nibo yita abanyazi. Ariko igitangaje, nubwo baje, intama nyakuri z'umwami wacu ntago zigeze zibumva. Niyo mpamvu Beneda, n'ubu butumwa buri hano hanze bupfuye ntibukabahagarika umutima cyane. Yego, dukwiye gusenga Imana igahumura abantu, ariko ubu butumwa buri hanze aha bupfuye ntago intama zijya zibwumva, kuko zizi neza ko ababufite ni abambuzi n'abanyazi, ni abaje kugira ngo banyage ubugingo buhoraho abantu. Ijambo Yesu yakurikijeho yaravuze ku murongo ndumva wa aravuga ngo umujura ntazanwa n'ikindi uretse kwiba, kwica no kurimbura. Aba banyazi rero biraye mu ntama, aravuga neza yuko intama zitajya zibumva. Dukomeze ngo abambanjirije bose bari abajura n'abanyazi, ariko intama ntizabumvise. Haleluya. Umurongo wa cyenda, ni gerembo ry'intama. Umuntu niyinjira muri jye azakizwa, azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Mu by'ukuri iyo umuntu yinjiye mu irembo noneho aba agiye kujya mu rugo rw'intama. Niyo mpamvu yavuze ngo azinjira asohoke, ntago ari uko tuzasohoka muri Kristo Yesu, ahubwo ni uko Kristo Yesu ari we rembo ry'intama. Kristo Yesu ni we nzira ijya mu rugo rw'intama, kandi Kristo Yesu ubwe ni we rugo rw'intama. Iyo rero avuze ngo azinjira kandi asohoke, bien sûr iyo urimo winjirira mu irembo ntago uhagama mu irembo, urinjira ugate tera intambwe ukigira imbere, noneho ukaba wajya mu nzira, ukava mu nzira ukagera aho wari ugiye ukajya mu rugo. Niyo mpamvu Pawulo yanditse aravuga ngo nuko ngo oya, ni mu Baheburayo ngo nuko ngo tube turetse kuguma mu bya mbere bya Kristo. Bivuze ngo niba uvutse bwa kabiri wiguma mu irembo, hoya, ahubwo tera intambwe wigira imbere, umenye n'ibiri mu rugo rw'intama, umenye no kurira ku meza y'intama, umenye no gusangira n'izi indi ntama ngenzi zawe. Kristo Yesu rero yavuze ngo muzinjira kandi musohoke. Bene data, twaratewe. Nigeze kumva umuntu arimo asobanura iki cyanditswe nifata ku munwa, arimo avuga ngo Yesu ubwe yivugiye ko abazamwinjiramo ngo bazajya binjira bakanasohoka. Donko dufite uburenganzira bwo kuza muri Kristo tukongera tugasohoka, ngo kuko niwe rembo ry'intama, kandi yasezeranye ko abazinjirira muri iryo rembo ngo bazajya binjira bagasohoka. Oya, winjiye. Donko usohotse winjira, ni ukuvuga ngo unyuze mu irembo ariko urinyuzemo winjira, ntabwo unyuze musohoka, ntabwo unyuze mu irembo ngo ugaruke hanze yaryo. Oya, ahubwo unyuze mu irembo ngo winjire ugere imbere mu rugo mwene data. Ariko urwo rugo rw'intama ni muri Kristo mw'imbere. Nusoma amagambo yabwiye abigishwa be, yarababwiye ngo ndi muri data, data nawe ari muri jye, ngo nuko namwe nimwuzurire muri twe, ngo namwe nimube muri jye, ngo nimuba muri jye amagambo yanjye akaba muri mwe. Ntabwo rero tuzaba muri Yesu nk'irembo ry'intama, ahubwo tuzaba muri Yesu nk'urugo rw'intama, kuko irembo turyinjiriramo ariko tukarinyuramo turimo tujya mu rugo rw'intama. Haleluya. Yesu rero niwe rembo ry'intama, nta handi hantu tubasha kwinjirira. Iyo rero intama yinjiye igeze mu rugo, ibikeneye noneho umwungeri w'intama. Ndagira ngo wumve ukuntu Yesu ari byose kuba mwizera. Ku point ya 15 iravuga ngo Yesu niwe mwungeri mwiza. N'ubundi muri iki gice cya 10 yari arimo asobanura iby'intama, yerekana ko intama idakeneye gusa kwinjira, idakeneye gusa kunyura mu irembo, ahubwo ikeneye kugera mu rugo rw'intama. Yagera mu rugo rw'intama ikanakenera umwungeri mwiza. Umva rero uko yivuga nk'umwungeri mwiza. Ku murongo wa 11 turageza 14 aravuga ngo ni njye mwungeri mwiza. Umwungeri mwiza apfira intama ze, ariko uragirira ibihembo. Utari umwungeri bwite kandi n'intama atarize, iyo abonye isega rije asiga intama agahunga, isega rikazifata rikazitatanya. Kuko ari uw'ibihembo arahunga ntiyite ku ntama. Ni njye mwungeri mwiza kandi menya izanjye, izanjye zikamenya. Haleluya. Iki gice cya Yohana 10 ndagikunda cyane, kuko kimpamiriza yuko rya jambo n'ubundi Yesaya yahanuye
yiteguye aravuga ngo umugenzi naho yaba umuswa yatangiye avuga ngo dore hazabaho inzira nyabagendwa ngo kandi iyo nzira izaba iyo kwera ngo umugenzi naho yaba umuswa ntago azayiyoba. Haleluya. Bene data, iyo Yesu akomeza guhamya ngo intama ze ziramumenya, ibi ngibi binyereka ko umugenzi niyo yaba umuswa iyo ahuye n'umwungeri utari nyiri intama aramumenya, iyo ahuye n'umwungeri uragirira ibihembo aramumenya, iyo ahuye n'isega arayimenya. Kuko Yesu hano ari no kuvuga ku masega ngo uwo mwungeri utari nyiri intama, ubundi undi mwungeri mubi, ijambo ry'Imana rijya ritwereka yahanuwe n'umuhanuzi Zakariya na Antikristo cyangwa se Satani ubwe, aravuga ngo uwo nguwo rero uwo mwungeri mubi we, iyo abonye isega rije ahita yiruka akiciraho rya sega rigasigara ritatanya intama. Niyo magambo Pawulo yahanuriye itorero mu Byakozwe n'Intumwa ibice byaho 20, aravuga ngo nzi yuko nimara kugenda ngo amasega aryana azabahuka, ngo ayo masega aryana kandi yavugaga ngo azirara mu mukumbi, ayo masega azaza nk'abashumba, ayo masega azaza nk'abahanuzi, ayo masega azaza nk'abavugabutumwa, ariko nta kindi azaba agamije ni ukurya intama, ni ukuzitatanya, ni ugutuma zitabona ubugingo buhoraho. Kuko shebuja w'amasega nta wundi ni Satani, cyagambiriye ni ukurimbura benshi. Haleluya. Ariko hano umwami wacu akaduhumuriza akatubwira ngo jyeweho ndi umwungeri mwiza. Bene data, twifuze Kristo nk'umwungeri. Mureke tureke gusa kumva Kristo nk'inkuru, tureke kumva Kristo nk'uri hejuru harengeye cyane aho tutagera, ahubwo tumuhamagara b'umwungeri mu buzima bwacu, tumwiyegurira b'umwungeri mu buzima bwacu. Kubera iki? Umwungeri iyo aragiye intama ze, intama zinyuraho umwungeri azeretse, kandi noneho Yesu ahamiriza intama ze yuko ikizimenyekanisha nuko zumva ijwi rye. Wari uzi ko hari igihe umwungeri akubuza ikintu wakundaga kandi kitari gifite n'icyo gitwaye, ariko kuko uzi kumva ijwi ry'umwungeri ukamwumvira, ugasanga nta mahitamo ufite. Iyo urimo ukurikira umwungeri, hari igihe utakaza ibyo wakundaga kubera ko umwungeri wawe si iyo nzira arimo kunyuzamo. Nigeze kuba rimwe ndi kuganira n'abantu b'Imana turi kuvuga ku imirimo ikwiriye abera, nibuka ko icyo gihe twari turi kuvuga uburyo usanga hari abantu malerezima ni ibintu bijya bimbaho ndimo ndasenga ngo iyo faiblesse Imana yinkize, ugasanga hari nk'umuntu uba mu bintu byinshi icyarimwe, imirimo myinshi icyarimwe, ugasanga bimunaniye kubijera. Ariko iriya nayo ni strategy ya Satani. Mwene data, ijambo riratubwira mu Befesi ibice 2:10 ngo kuko turi abo yaremye turemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, ngo iyi Imana yateguye kuva kera isi itarabaho ngo tuyigende deremo. Ntago imirimo myiza yose wayiremewe mukundwa. Ariko iyo utumva ijwi ry'umwungeri, imirimo myiza yose ije uyijyamo, ugashiduka iyawe waremewe nta uri kuyikora. Wagira ngo se Satani hari ahantu agera agasanga ntazakubwira gusambana ngo umwemerere, ntazagutuma kubomora banki ngo umwemerere, ntazakubwira ngo kubita umugore umwemerere, reka da. Ahubwo noneho ubwo abuze ubugingo bwawe agasigara arwana no kugira ngo abuze ubugingo abo wari kuzakoreramo umurimo bakabubona, bityo akakugira bizi mu bintu byose byiza bibaho, ibintu byose byiza bije ukajya ubijyamo, ariko bikarangira udafite umwanya wo gukora imirimo myiza Imana yakuremeye. Ibi rero umunsi byakubayeho, uzagaruke ku mavu usenge. Usenge kuko uzaba utangiye kutumva ijwi ry'umwungeri ngo unyure mu nzira arimo akuyoboramo. Ugasanga mu rusengero umuntu ari muri korari, muri timu y'abavugabutumwa, ni umwinginzi, yigishe kodimu, ariko ni na pasiteri, ariko ni n'umukuru w'abamama, imirimo myiza yose yo mu rusengero ayirimo, bityo bigatuma nta na kimwe akora neza kuko byose abibereyemo icyarimwe. Bene data, Imana yonyine ni
yibera hose icyarimwe, twebwe turi abantu bari limite, bafite limite mu buzima. Niyo mpamvu dukwiye gukurikira umwungeri mwiza. Iyo dukurikiye umwungeri utari mwiza, hari igihe ashaka kugushyira mu bintu byose kuko abona potential zawe, ugasanga mu rusengero baragushyira muri departement zose, ariko bikazatuma nta nimwe uze excelamo. Niyo mpamvu dukwiye kumva ijwi ry'umwungeri kugira ngo dusohoze imihamagaro yacu. Nkunda uyu murongo wa 14 havuga ngo ni njye mwungeri mwiza kandi menye izanjye, izanjye zikamenya. Hari mwene data wahoze umbaza ngo ariko se ngo kukunda kuvuga ibintu bya Yesu wundi ngo umuntu yabwirwa n'iki niba umuntu turi kumva ari Yesu nyawe cyangwa Yesu wundi? Namusubije ndamubwira nti umumenyera na Yesu yigisha uwo ari we, ariko Yesu we hano arimo arabisobanura neza akavuga ngo jyewe menye izanjye ariko izanjye nazo zikamenya. Mwene data umunsi uzumva bavuga Yesu wundi, wikuka umutima uzahita umenya ko atari Yesu wawe. Niba uri mu ntama za Yesu, iza Kristo ziramumenya nk'uko na wazizi. Yaranivugiye ngo intama zanjye ndazizi nazo ziranzi. Ngo iyo mpamagaye zumva ijwi ryanjye zikitaba, ngo nago zimenye amajwi y'abandi bungeri, zizi ijwi ry'umwungeri umwe gusa. Bene data abantu bavuga Yesu wundi ntibibahangayikishe, muzajya mwumva ko iryo atari ijwi ry'umwungeri wanyu riri kumuvugiramo. Haleluya. Reka twihute hano tureke kuhatinda, tugeze kuri point ya 16. Nubundi ngiye kongera mvugire eshatu icyarimwe. Yesu Kristo niwe mwana w'umuhungu twahawe, umwana w'umuhungu umwe rukumbi. Nawe amaze gukura yiyita umwana w'umuntu kugira ngo duhore iteka tuzirikana ko ari we wa mwana w'umuhungu wasezeranywe. Uwo nguwo niwe wenyine mu mateka y'isi wiswe igitangaza. Abandi babitaga abakora ibitangaza, abakora imirimo itangaje, ariko ubwe we niwe gitangaza. Ikindi ni umujyanama. Aha narahagarutse mbibutsa ko umujyanama ari irindi zina ry'umwuka wera. Reka rero dusome muri Yesaya ibice 9 umurongo wa 5 twahasomye kenshi. Haravuga ngo nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. Uyu niwe Yesu Kristo turi kuvuga. Uyu Yesu Kristo turi kuvuga niwe mwana w'umuhungu wenyine isi yahawe. Niyazagira undi mwana w'umuhungu. Hari mwene data wigeze kwigisha ku bana b'abahungu bandi twafashe Imana ikabiri kubafuhira. Mwene data ndakubwiza ukuri, umushumba wawe ntago ariwe mwana w'umuhungu twahawe. Aposo ufite amavuta ameneka ntago ariwe mwana w'umuhungu twahawe. Abantu bose mu mihamagaro yabo bari hariya kugira ngo batuyobore kuri uyu mwana w'umuhungu, kuko niwe wenyine witwa igitangaza, niwe wenyine witwa umujyanama, niwe wenyine umwana w'umuntu twahawe ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Haleluya. Avuze n'andi mazina menshi, yavuze ngo 18 azitwa data wa twese uhoraho. Iyi ni point ya 18. Ibi ntago ari Yesaya wabivuze gusa, ahubwo Yesu ubwe arabyihamiriza muri Yohana 15 umurongo wa 7 tugeze ku wa 9. Akababwira ngo iyaba mwaramenye, muba mwaramenye na data. Uhereye none muramuzi kandi mwaramurebye. Haleluya. Ndagasubiramo, iyaba mwaramenye. Yari arimo abwira abigishwa be, babandi babana nawe, babandi bamubona buri munsi, bamwe bamukoraho, asangira nabo, bamwe bamuzi. Aravuga ngo iyaba mwaramenye, muba mwaramenye na data. Uhereye none muramuzi kandi mwaramurebye. Icyo gihe nibwo Yesu yarabahishuriye by'ukuri ko ari we data wa twese uhoraho. Kubera ko na Yesaya yari yarahanuye ko uyu mwana w'umuhungu azitwa data wa twese uhoraho. Ariko Yesu abona yuko batarakabimenya, kuko yabanye nabo igihe cyose yiyita umwana w'umuntu. Ariko ku murongo wa 7 araberurira, aravuga ati noneho uhereye none, uyu munsi ndi kubabwiraho, ndabibahishuriye, ndabibamenyesheje, uhereye none muramuzi kandi mwaramurebye.
ninde wundi bari bararebye bene data ko nabo ubwabo bari bataremera neza ko Yesu ari we data wa twese uhoraho. Noneho umurongo wa munani, Filipo aramubwira ati databuja twereke data wa twese biraba bihagije. Yesu aramubaza ati nabanye namwe iminsi ingana ityo kandi ntiwari wamenya Filipo? Umbonye ababonye data, niki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Eh? Donko Filipo arashaka kumenya uwo yarebye deja. Filipo arashaka kumenya uwo yakozeho. Filipo arashaka kumenya ubana nawe. Ariko nawe aramuhindukira aramubwira ati Filipo we, kuko Filipo ari kubaza data wa twese ati mutwereke. Filipo we, koko nabanye nawe iminsi ingana ityo none ntiwari wamenya? Yari arimo avuga data wa twese. Arangije aramusobanurira ngo umbonye ababonye data. Na mbese wabonye Yesu wishaka data wundi? Wabonye Yesu wamaze kubona data wishaka kubacamo ibice ngo uvuge ngo urumva ngo data yicaye ahantu ku ntebe ngo Yesu ngo ari iburyo bwa data? Dusobanura ukuboko kw'iburyo kw'Imana. Ndatekereza ko ibyo bintu byasobanutse. Iriya ni imvugo ishushanya nk'uko uyu munsi ijambo ry'Imana rivuga ngo natwe twicaye mu ijuru mu buryo bw'umwuka, ariko njyewe aho nicaye ubu ni hano nyine aho ndi kuvugira, ariko nyamara mu buryo bw'umwuka kandi mu ijuru. Nawe mu buryo bw'umwuka uri mu ijuru wicaye muri Kristo Yesu mu ijuru wicaranye nawe. Ntago ari we wenyine uri iruhande rw'iriya ntebe babona mu ijuru, abari muri we twese natwe turiyo. Niyo mpamvu nshaka kukwereka ko ni imvugo ishushanya, ni imvugo Yesu yatangaga kugira ngo abantu tubashe kuyumva tuyishyikire. Ariko hano Yesu noneho nibwo bwa mbere yari abihishuriye nka data wa twese uhoraho. Ku murongo wa 14 arababwira ngo iyaba mwaramenye muba mwaramenye na data. Noneho kuko ari igihe cyo kubihishurira arababwira ngo uhereye none muramuzi kandi mwaramurebye. Haleluya. Aha rero niho yari ababwiye uwo barebye nabo bashyira mu gaciro, basanga nta wundi bigeze bareba. Niyo mpamvu Yesu yasize ababwiye ngo abazizera muzababatize mu izina rya data wa twese n'umwana n'umwuka wera. Ariko aho babatije hose dusanga barabatije mu izina rimwe, mu izina rya Yesu Kristo, kuko niwe bari barabonye, niwe bari bararebye, niwe wabihishuriye nka data. Haleluya. Yohani 10:30 arongera arababwira ngo jyewe na data turi umwe, ntago turi babiri. Umuntu uzakubwira ngo ni aba persona batatu, ngo uyu nguyu ngo ari hari undi aragosha undi aradroite, oya, data na Yesu ni umuntu umwe. Ibyo ni umwami Yesu wabitwibwiriye n'akanwa ke ngo jyewe na data turi umwe. Rero ushaka kubatandukanya ukeneye kubona Yesu kugira ngo ubone data, kuko umubonye ababonye data. Ya tugeze rero kuri point ya 19 zirenda kurangira mwihangane. Tugeze kuri point ya 19 muribuka cya cyanditswe twasomye mu kanya muri Yesaya 9 ngo nuko umwana yatuvukiye duha umwana w'umuhungu ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. Tumaze rero kumureba nka data wa twese uhoraho, reka noneho punya ya 19 tumurebe nk'Imana ikomeye. Haleluya. Yesu yihishuye nk'Imana ikomeye nk'uko Yesaya yari yarahanuye ko uwo mwana w'umuhungu azitwa Imana ikomeye. Turasoma muri Yesaya muri Tito ibice 2 umurongo wa 13 yarababwiye ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza wacu. Imana ishimwe cyane. Tito ya Paulo yandikira Tito amubwira aya magambo, amubwira ko dutegereje ibyiringiro by'umugisha. Ariko si byo byiringiro ni ibihe? No kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo. Ariko si uwo Yesu Kristo we ninde? Niwe Mana yacu ikomeye n'umukiza wacu bene data. Rero nk'uko Yesaya yari yarahanuye ko uyu mwana w'umuhungu azitwa Imana ikomeye, abamuhishuriwe bose bamenye ko ari we Mana ikomeye, bamenye ko ari we Imanueli, Imana yaje mu bantu. Pawulo we rwose muri Timoteyo 1:3-16 abisobanura neza, avuga uburyo ubwiru bw'ubumana bukomeye, akavuga uburyo
Imana yiyerekanye yambaye umubiri. Ariko noneho agiye kwandikira Tito, aramubwira ngo dutegereje kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye ngo n'umukiza wacu, nk'uko Yesaya yari yarahanuye ko azitwa Imana ikomeye, koko abamuhishuriwe bamwise Imana ikomeye. Uwo yari Pawulo, ariko umva Petero wabanye nawe noneho. Petero wa kabiri, igice cya mbere, umurongo wa mbere, ijambo riravuze ngo: Simoni Petero, imbata ya Yesu Kristo n'intumwa ye, ndabandikiye mwebwe abagabanye kwizera kw'igiciro cyinshi guhanye n'ukwacu, muguheshejwe no gukiranuka kwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu n'umukiza wacu. Bene Data, umuntu utubwira ko mu Mana harimo abapersona bangahe, ndagira ngo mubaze. Petero yari kuvuga ngo ari we mu persona umwe mu bagize Imana za yacu cyangwa zacu, sinzi uko yari no kubivuga, ariko hano we arahamya ko Yesu Kristo niwe Mana yacu kandi niwe mukiza wacu. Impamvu Yesu ari we mukiza wacu nuko Imana ubwayo yambaye umubiri, tuyibona ari umwana w'umuntu ijya kumusaraba. Haleluya! Ariko Imana yacu Yesu Kristo ubwe niwe Mana yacu, ni nawe mukiza wacu. Muri Yohana ibice 20, reka yenda duhere ku murongo wa 27, noneho turebe aho Yesu yiswe Imana hihagarariye, ntabyihakane. Yohana 20:27, maze abwira Toma ati: zana hano urutoki rwawe urebe ibiganza byanjye, kandi uzane n'ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye, kandi we kuba utizera ahubwo ubu wizeye. Icyampa umuntu wese urimo wumvira ijambo uyu munsi ntaba utizera ahubwo abu wizeye. Umwuka w'Imana mwumvisha ibyo turi kwiga uyu munsi, umwuka w'Imana duhumuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume tumenya Kristo. Turacyasoma umurongo wa 28, reka nsubiremo 27. Maze abwira Toma ati: zana hano urutoki rwawe urebe ibiganza byanjye, kandi uzane n'ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye, kandi we kuba utizera ahubwo ubu wizeye. 28, Toma aramusubiza ati: mwami wanjye kandi Mana yanjye. Yesu aramubwira ati: wijejwe nuko mbonye, hahirwa abizeye abizeye batambonye. Mwibuke mu bice 14 niho Yesu yari arimo abihishurira nka Data wa twese. None mu bice 20 amaze kuzuka, aba bigishwa bari barahishuriwe by'ukuri ko ari we Mana. Toma rero amaze kwemera yuko uwo nguwo bahagazemo ari Kristo Yesu, atera hejuru ati: mwami wanjye kandi Mana yanjye. Yesu Kristo yaza kuba atari Imana, yari kubigenza nka kumwe marayika wabonekeye Yohana yabigenje. Yohana ngo yamuguye imbere ngo amuramye, marayika aramuhagurutse aramubwira ati: reka reka nanjye ndimbata mugenzi wawe. Ariko Yesu Kristo, kuko ari we Mana, ntago yigeze amuhakanya, yemeranywa na we. Ahubwo aramubaza ati: mbese wijejwe nuko mbonye? Rero turahirwa twebwe twamwizeye tutarakoze no muri izo nkovuze, twamwizeye tutarabonye ryacu muryo mu rubavu, ahubwo twamwizeye binyuze mu kumuhishura, kuko ntago twabayeho mu gihe cye, ariko kuko ari uw'ibihe byose. Nubwo tutamubonye abambwa, twizera neza yuko ari we Mana yacu kandi ari we mukiza wacu. Yesu Kristo rero, poya 19, ni we Mana ikomeye. Poya 20, Yesu ni umwami w'amahoro. Iki nacyo Yohana Yesaya yaragihanuye hariya mu gice cya 9 ngo azitwa umwami w'amahoro, le prince de la paix. Hanyuma reka dusome rero mu Batesalonike 2, ibice 3:16, haravuga ngo: nuko rero umwami wacu w'amahoro ajye abaha amahoro iteka ryose mu buryo bwose. Umwami abane namwe mwese. Murabona ko uyu mwana w'umuhungu Yesaya yahanuye nta wundi ni Kristo Yesu, kandi niwe wari igitangaza, umujyanama, Data wa twese uhoraho, Imana ikomeye. Nk'uko tubibonye noneho abamuhishuriwe ubwo yari amaze kuboneka, noneho bagenda bahamya bya bindi byose Yesaya yahanuye. Yesu rero niwe mwami w'amahoro. Turi kugenda tugana ku musozo, dusigaje point 2 cyangwa 3, tugeze kuri point ya 21. Yesu
niwe mwuka wera akangaka gashobora kubashoka ariko Yesu niwe mwuka wera nkuko tugiye kubisoma mu byanditswe byera turasoma mu Bakorinto ba kabiri ibice bitatu murongo wa 17 aho ijambo ritubwiye ngo nuko rero umwami niwe mwuka kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo ndasubiramo Abakorinto ba kabiri gatatu 17 nuko rero umwami niwe mwuka kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo bene data Yesu yigeze kubwira abigishwa be muri Yohana 14 ku murongo wa 16 kageza 17 arababwira ngo nanjye nzasaba data Na wazabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose niwe mwuka w'ukuri muribuka ko ukuri ari Kristo Yesu ariko uwo mufasha niwe mwuka w'ukuri nibishoboka ko abisi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi umva rero ngo ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe haleluya igihe Yesu yababwiraga aya magambo muri Yohana 14 yabanaga nabo ariko yari arimo abasezeranya noneho ko namara kugenda azaba muri bo ngo uwo mwuka w'ukuri naza ngo ntibishoboka ko abisi bamuhabwa ngo kuko batamurora ngo kandi batamuzi ngo ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe ninde wundi wabanaga nabo se ku mwuka yari ataraza ninde wundi wabanaga nabo ko ari umwami Yesu ariko aka kani wanse mukumve yarababwiye ngo nta ngo mwebweho muramuzi kuko abana namwe arangije aravuga ngo kandi azaba muri mwe noneho ntaga azabana namwe oya ubundi umuntu mubana muba mubana mu nzu nyine ariko abukwe na ukabukwe ariko ukubamo we ari muri wo w'imbere yabasezeranyaga yuko umwuka wera azaza akaba muri bo ariko uwo mwuka uzaza ni wa wundi n'ubundi ubana nabo basanzwe babana yenda nubwo umwe arira hari undi akaryama hari ariko asanzwe abana nabo Yesu Kristo rero nkuko tubisomye mu Bakorinto ba kabiri gatatu 17 niwe mwuka umwami niwe mwuka kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo yigeze no kubabwira iryo jambo malerezuma ntago narirebye arababwira ngo ntago nzabasiga nk'impfubyi ahubwo nzaza aho muri arimo abasobanurira ko namara kugenda azagaruka aho bari ari kubabwira ngo ikigira icyo kibamarira nuko agenda kuko natagenda azakomeza kubana nabo ariko ntazaba muri bo byasabaga ko umwami Yesu agenda kuko Imana ari umwuka noneho akagaruka nk'umwuka aho kugaruka nk'Imana na mu mubiri ngo abane natwe ahubwo noneho akaza kuba muri twebwe hanyuma tugeze kuri 22 tugeze kuri 22 umwami Yesu niwe alfa kandi niwe omega ndagira ngo dusome ibi byanditswe bibiri Imana imfashe bize kumvikana ibyahishuwe 21 umurongo wa 5 tugeze ku wa 7 haravuga ngo iyicara kuri ya ntebe Iyo ni Imana ya yindi bavuga ngo yicaye ku ntebe ariko Yesu ngo ari iruhande rwayo nkuko bitafatwa na benshi nk'igishushanya ahubwo bigafatwa nyine ko ari babiri rero umva ibyicaye kuri ya ntebe iyicaye kuri ya ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bishya kandi iti andika kuko ayo magambo arayo kwizerwa n'ay'ukuri kandi iti birarangiye ninge alufa na omega itangiriro n'iherezo ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo unesha azaragwa byose nanjye nzaba imana ye nawe ubwe azaba umwana wanjye iyo ni yicaye kuri ya ntebe mu byahishuwe 21 ndagira ngo dusimbuke gato gusa duhite tujya noneho mu byahishuwe 22 duhere ku murongo wa 12 tugere kuri 16 ndashaka kukumvisha ko uwavuze mu byahishuwe 21 ni nawe wavuze mu byahishuwe 22 umva 12 dore ndaza vuba uzaninde si Kristo Yesu dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze ndi alufa na omega uwa mbere n'uwa nyuma itangiriro n'iherezo
Muribuka ko ayo magambo yicaye kuri ya ntebe yari imaze kuyatubwira mu byahishuwe 21, hanyuma none dore Yesu nawe ari kuyasubiramo mu byahishuwe 22. Dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ndi Alfa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo. Hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo. Hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora. 16 rero kugira ngo dusobanukirwe byimazeyo uwavugaga. 16, jewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatorero. Ni njye gishyitsi cya Dawidi n'umwuzukuruza we kandi ni njye nyenyeri yaka yo mu ruturuturu. Haleluya. Urabona ko Alfa na Omega ntago ari abantu babiri. Alfa na Omega n'umwe ubyihamiriza mu byahishuwe 21, yicaye kuri ya ntebe akongera akabihamya mu byahishuwe 22, yivuga nka we Yesu ubwe akivuga mu izina. Umwami wacu Yesu Kristo rero niwe Alfa kandi niwe Omega. 23:23, umwami Yesu niwe mwuzuro w'ubumana. Abakorosayi 2:9, nyamara muri we niho hari kuzura k'ubumana kose mu buryo bw'umubiri. Bivuga ngo Yesu ni Imana, apana igice cy'Imana cyangwa umwe mu bapersona b'Imana cyangwa se simbizi parti imwe y'Imana. Bijya binangora gusobanukirwa biriya bintu ukuntu abantu babyumva. Ahubwo Yesu Kristo ni umwuzuro w'ubumana wambaye umubiri. Ahantu ibintu bigorera abantu ni uko bananirwa kumva omnipresence y'Imana kubera hose icyarimwe kw'Imana. Bivuga ko Imana mu mwuzuro wayo yari iri mu mubiri wa Kristo, kandi Imana mu mwuzuro wayo yari Data wa twese wo mu ijuru. Imana mu mwuzuro wayo yari ibereye hose icyarimwe. Niyo mpamvu Yesu Kristo nk'umwana w'umuntu wambaye umubiri ufite faiblesse z'umubiri yajyaga asenga akavuga ngo Data wa twese uri mu ijuru. Kuko kuba umwuzuro w'ubumana uri muri we mu mubiri ntago bibujije ku mwuzuro w'ubumana kiri mu ijuru. Niyo magambo twasomye muri Matayo 13, aho Yesu ababwira ngo umwana w'umuntu uri mu ijuru. Yari ari kubabwira ngo nta wabonye Data uretse uwavuye mu ijuru, ngo umwana w'Imana uri ngo umwana w'umuntu uri mu ijuru. Haleluya. Imana rero ibera hose icyarimwe. Niyo mpamvu Yesu ari we mwuzuro w'ubumana. Yesu Kristo niwe mwuzuro w'ubumana. Poe ya nyuma dusorezaho, Yesu Kristo tumaze iki gihe cyose turi kwiga kubwira ubw'ubumana, ariko ndagira ngo dusoreze ku cyanditswe twatangiriyeho kiri mu Bakorosayi 2:2, kivuga ngo kugira ngo imitima yanyu ihumurizwe ubwo bafatanirije hamwe mu rukundo, ngo bahabwe ubutunzi bwose bwo kumenya neza mu mitima yabo bamenye ubwira ubw'Imana ari bwo Kristo. Bene Data, hano hanze hadutse abantu bigisha ubundi bwiru kandi bakabwita ubw'ubumana, ariko ubwiru bw'Imana dufite ni bumwe gusa, ni Kristo Yesu. Nukenera kumenya misteri z'Imana, nukenera kumenya ubwiru bw'Imana, shaka Kristo akwigisha ubwiru bwe, kuko ubwiru bw'Imana ni Kristo. Haleluya. Ndumva rero dushoreje hano iyi nyigisho aho twarimo twiga ku mwuzuro w'ubumana cyangwa se kubwira ubw'ubumana. Mu by'ukuri nifuje ko dusoreza muri iyi senteze twerekana niba ubwira ubw'ubumana ari Yesu Kristo. Noneho reka tumenye ngo Yesu we ninde. Yesu ni ibi bintu byose tuvuze hano n'ibindi byinshi byinshi biri mu byanditswe byera tutabasha kunyuramo byose. Imana rero ibahe umugisha. Ibitumvikanye tuzabigarukaho nyine ku bibazo bizabazwa, tugende tubisubiza. Shalom, shalom.